ati mama yanziritse nakwambi yanziritse agahita avuga ati mama ndatuje. Amen. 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 Irachadu hetse. Hallelujah. Haro watera umujinya gahita avuga ati cyeske kigende kinigenze. Yawahereye. Yawahereye. Ariko data nta mujinya gira. Data nta mujinya gira. Njye ndahenda ati mama. Ceceka. Iba inikiri ndazi nitugera kuri butike ndakigura. Ma ceceka. Iba inikiga tushaka kimwe kinini ndakigura. Ma ceceka. Mbese nakabumba ushaka nitugera hirya ndayigura. None hari abana basigaye bavuga ngo barashaka na tingitingi. Ngahita avuga ati ma. Iba ina tingitingi ushaka zaraje ndayikugurira ugende uhekenye nta kibazo. Ihangane rwose ntabwo ndagera kuri butike. Ese ariko Uwiteka atutwaye neza. Uwiteka agize gute? Roti fashe ibitabo byanga kaza ha kaza pasteri nawe umukozi w'Imana kaza akurageza Imana atuganiriza amagambo y'Imana. Mana ishobora byose mu izina rya Yesu Kristo. Turi imbere yawe n'imbere y'ijambo ryawe. Tukweretse umugaragu wawe nawe ugiye kukuvugira. Turamusengeye kugira ngo umwuka wera amuzeho cyane amukoreshe iteraniro ryose mwami. Dore rifite inzara rifite inyota ni wowe uzi icyarihaza. Kandi uri umugabura mwiza ugabura ugakwiza. Buri muntu wese mwami umuhe ibikwiriye bivuye mu ijambo ryawe. Turabigushimiye ku bw'izina rya Yesu. Amen. Someye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abacamanza. Igice cya munani atubwiye ko ariyo ntego y'amasengesho murongo wa 28. Hanyuma iyo amasaha ageze aha ngaha hari igihe uteranira umuntu ntiyikiriza ukagira ngo ni abandi badayimoni afite ariko intege afite zashize. Ubwo rero turizeye. Haranditse ngo abacamanza igice cya munani umurongo wa 28 kuri paje 241 ni umurongo wa munani wonyine dusoma. Aranditse ngo hanyuma y'ibyo abamidiyani bacogozwa n'abisirayeli ntibongera kubyutsa umutwe. Mu gihe cya Gideyoni igihugu gihabwa ihumure kimara imyaka 40. Hanyuma y'ibyo abamidiyani bacogozwa n'abisirayeli ntibongera kubyutsa ugiye cya Gideyoni igihugu gihabwa ihumure kimara imyaka 40. Amen. Tumaze umwanya twakira ji ziryoshye kandi koko ni mu mpeshyi ziraryoshye zimeze neza ariko nta watungwa n'amazi gusa reka twakire n'umutsima. Amen. Ndabasaba ibintu bibiri bitagoye ko mwicara mwegutse. Izo ntebe za parasitike zicika ubusa icara wegutse rwose. Hari igihe wayituritsa udafite uburyo bwo kuyisimbura ukaba uduteje intege nke kandi tutabiramutse. Cya kabiri abakunzi b'ijambo ry'Imana mu ntege amatwi munanyibwire menye aho muri mbaganirize nzaho muherereye. Abakunzi baryo haleluya. Amen. Ashimira Imana ko mfitemo abakiriya benshi hano. Nagombaga kuza ejo niko nari navuganye n'umuyobozi ariko ambwira ko byahindutseho gato naza none. Hanyuma kirazira kuba uri umushyitsi ukigira nk'umuyobozi buriya niyo mpamvu ntabwiye umuyobozi ngo mu mwanya ariko kubera gahunda z'umurimo w'Imana iwacu ndifuza gutaha kare. Numvaga ndi butege nk'iya 11 n'intinda. Ubwo rero ubona ngiye nagira ngo niko nabaye. Iyo ushaka kuba umwigishwa mwiza wemera kwigishwa. Natumiye umuntu arigishana neza mu gusoza umukurikiye abwira abantu hanze ngo jye wiyo nsoje nawe ndubona ibyo avuga. Ndabane ntacyo ndakumenya ubwo habaye irushanwa ry'abayobe watwara igikombe.
byaha bya bamwe bigaragara hakiri kare. Ikiba giteye umuyobozi kuyobora none uwigishije mbere nanjye akaba ariwe wigisha ni ibintu biba byarateguwe n'Imana kera tutarabaho. Ni nk'uko abapolisi bafashe imodoka mu mihanda itagira feruje, hari igihe bahagarika Range Rover hagahita Karina. Ntukiyemerere n'uko ari igihe cyawe gitahiwe, iyo roshye si we kamara. Twese tuzahabwa impundu utabarutse, kandi kwibona no kwiyemera ni kimwe mu bimenyetso by'injiji. Reka mbasuzume ko mwaje gusenga koko. Ari ingunguru irimo ubusa niyuzuye amavuta zose uzikojejeho hagati, isakuza ni iyihe? Irimo ubusa. Umuntu uzabona wirata ngo arakize bimenya ko afite nka miliyoni. Abagira amamiliyari ntibavuga, bahora mu cyo bita siterese. Irata babandi bita inkirabuntuza, nta mwanya afite wo kuvuga amagambo arimo imvugo nyandagazi. Ntabwo muza kundenganya ku byo tuganira mu mwanya ungana n'uhari nk'uko bisobanuye haruguru. Umugabo uhateye inzara bacumba ubugari, none ashaka gucura umugore n'abana, abwira umugore ati ntegera mbumare. Umugore amubwira ati ubwo se koko wabumara? Mu gihe akivuga gutya ati reka mwatake nkwereke. Wageze ku ntore ya nyuma, umwana aramubaza ati papa urabumaze koko? Amubwira ati wa mwana wanjye wihangane, yari intego. None ntihagire umbaza byinshi, ni intego yanyu. Nanayimenye ejo nubwo ubutumire bumaranye iminsi, ariko ejo nabaje umuyobozi ni intego ni iyihe? Arambwira ngo ni abacamanza umunani. Nuko Abisirayeli bacogoza Abamidiyani ntibongera kubyutsa umutwe. Hanyuma Gideyoni mu gihe cye igihugu gihabwa ihumure imyaka 40. Ndashimira Imana kubw'iyi ntego nanjye yatumye afashwa, hanyuma mishurirwa ibindi bintu ngiye kubaganiriza. Ntabwo Abisirayeli kondisiyo barimo, emwe na Gideyoni umucamanza wabo, uko nyuma y'uko Yosuwa apfa, Abisirayeli bamaze imyaka 300 mu gihe bita igihe cy'abacamanza. Hanyuma rero muri abo bacamanza haje kubonekamo na Gideyoni mwene Yowasi, wahawe inshingano zo kwica cyangwa gusenyera Bayali. Unyumva nyikiriza? Gusenyera nde? Bayali. Gusenyera nde? Bayali. Mu yandi magambo, ntabwo Imana yaguha inshingano zikomeye utarasenyera Bayali. Buri wese muri twebwe afite Bayali we. Aravuga ati umusatsi wanjye sinawukuraho, aravuga ati ipantaro yanjye sinayireka, hari uvuga ati icyubahiro cyanjye sinagihara, hari uvuga ati nzajya nywa abiri ne kunywa atatu. Buri wese afite Bayali. Yesu yaravuze ngo uzakunda se na nyina kubandutisha. Ntubyumve uko ntabivuze, agakunze ababiri karabateranya. Ikintu cyose umuntu akunze kuruta Imana kiba ari cyo kigirwa mana cye. Muri hano tuganire, ntabwo njya menya gutsindira. Iyo mbonye abantu batumva ibyo tuvuga, urabareka bakazumva n'ibindi si twe bigisha twenyine. Ikintu cyose umuntu akunze kuruta Imana nicyo Bayali. Ikigukerereza kuza mu materaniro siko bizaba kuba mutegereza, keretse abava mu isezerano ari mama. Uwo nicyo kigirwa mana cyawe. Twebwe rero hari igihe dushaka ibya kabiri, ariko tutarakemura ibya ryari bya nakunze. Abayobozi b'inzego z'isi, Yesu yaravuze ngo abana b'isi babarusha ubwenge. Ntabwo ushobora kwigirira icyizere uvuga ngo uzaba meya wenda mu Rwanda cyangwa gitifu utazi no kwandika izina ryawe. Ababizi banyikirize, birashoboka? Urabanza ugaca hehe mu ishuri, warangiza ukagira ute? Niba leta z'isi zikoresha abize, ntabwo leta y'ijuru ari izakoresha injiji. Bisaba kugira icyo wigomwa kugira ngo ugire icyo ufate. Kandi Imana yari yamutoranije yamurwanyeho. Ubwo bwaracyeye mu gitondo ngo mu mudugudu basanga Bayali yasandaye n'igicaniro bagisandaje, babwira Yowasi batizana umuhungu wawe tumwice, yahemukiye Imana yacu. Arababwira ati hoya, Imana itirwanaho nashaka n'ibisiga yabimena. Ndashimira iyacu ko yirwanaho. Abayizera munyakire, haleluya. Bashizemo, haleluya. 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 Abananiwe murekera abandi twigendere. Haleluya. Amen. Imana yacu zikwirwana. Mu bintu bibaho bitantera ubwoba ni ukuvugira Yesu. Ikintu cyantera ipfunwa ni ukuvugira Reyo, kuko ejo bundi ngo bayikuyemo ku mapenaliti, niko numvise. Ariko Yesu ntajya akurwamo. Mana simbasabye amashyi, mwana niwe muyagira muyamuhaye. Yesu ntajya akurwamo, azikwirwanaho.
yarapfuye ku munsi wa gatatu agira ate arazu ibye birasobanutse ibindi bihangange byose byabaye mwisi nibiriho nibizaba ndatangaza ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi turi igikondo izuba rirenga bazapfa abandi barapfuye ariko umwami wacu yarazutse kandi bamwizera nabwo bazafiteka bazahabwa n'ubugingo buhoraho narimba bwiye ngo yacu zikwirwanaho haleluya amen yacu izi kugira gute izi kwirwanaho ibwira umuntu ngo nzakugirira neza izi ko nta se na nyina agira yarangize ikabikora yacu zikwirwanaho Ibwira umuntu uti nzagutuza muri capital kandi tewe kwibanza byose namazu babyibarujeho yacu zikwirwana Ibwira umuntu ngo nzagushingira ubyara nahungu itewe ko batuye mingufuri yarangiza yakingura nyagira ukinga yacu zikwirwana Shobora kubura ikibiha cyangwa mukaki zizi kutumva ibindi bisinzi ko hari n'ibindi uzumva ndashimira yacu kwize kwirwana Hallelujah. Amen. Murarambiwe dusoze. Oya. Murabanzi bayo. Oya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yachizi kwirwanaho. Hallelujah. Hallelujah. Kwirwanaho. Babajwe nuko mutanyumvise. Abankurikiye bagere gute. Hallelujah. Tugeze mu gice kitwa ibanga ryo kunesha abamidiyani. Muracyahari? Yego. Ibanga ryo kunesha abamidiyani. Ibanga risumba yandi mu iyo mbonye munaniwe ndarekera. Oya. Ibanga risumba yandi mabanga yose yo kunesha abamidiyani no kubamenya. Nimunyikiriza ndakomeza. No kugira gute? Kubamenya. Kugira gute? Kubamenya. Kandi biroroshye kubamenya. N'umwana mu mwuka twamuciririse. Icyambere muzabamenyera ubutusabo wanyikirije muzabamenyera ubutusabo icyakabiri rero uzabamenyera kuri iki kintu navuze ruguru kitwa kudakunda ukuri kudakunda iki ukuri reka mumuriza abantu bakibanye n'Imana neza mbabwire yuko umuntu wese wanga ukuri azaseba mbere y'ugufite abo ntacu banyumvise reka nsubirire mabumva bitinze umuntu wese wanga ukuri azaseba mbere y'ugufite bivuze ntasinze ntanasaze ntarimo nanahubuka kuko ritime mufite yafasha umwigisha kwitwara neza wa mugani animasiyo hari igeze ituma tunabavura amagenda reka ngasubiremo umuntu wese wanga apo narishatse kubikumvisha ariko nibutse ko bitakureba reka mbibwira bo birebe umuntu wese urwanya ukuri azaseba mbere aha ngaha nabonye batahaza naho nuko mutavuga umuntu wese urwanya ukuri azaseba mbere y'ugufite umuntu wese urwanya ukuri azaseba mbere y'ugufite Basobanuye impamvu azaseba abanyumva banyikiriza haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen impamvu azaseba mbere y'ugufite nuko kuri kudaseba ukuri ni Yesu mane yihangane yimuyihaye niyo mushoboye iryo hishurirwa nageze maze kumenya intego umuntu wese urwanya ukuri azaseba mbere y'ugufite kuko abandi imana Urwirukunda,
ubwo nihuta n'iryo utaha kure kubera ukuntu mwaje gusenga uwabatura kandi kavuga ngo kando kwikunda wese urwanyo kuri azasiba waje gusenga wese anyikiriza tumenye nabaje gusenga bari umuntu wese urwanyo kuri azasiba niye mamba zamwara nuko Yesu ari we nzira n'ubugingo nta uzajya kwa data atamujya ahuriye n'umuntu ahantu nkuko duhuriye aha mu mwanya wo kwigisha mbere yanjye agukubitira icyaha cy'ubusambanyi arakijujubya aragishorera avuga abaca inyuma yabo bashakanye bakanerwa guca imbere arabivuga arabishorera bagira ngo ni uwamutumye iryo teraniro nyuma yaho dutashye tugeze nk'ari hanze umuntu aravuga ati nanga uriya mugabo n'ibigambo bye naho ubwo hari habyutse urubanza ngo rw'umugore wamuzaniye umwana arimo avuga ati nimurebe ko dusa bategereje kuzajya intuza umuntu wese urwanya ukuri azamwara mbere yo gufite erega ubundi ikintu abakristo bacu bazize ibi bintu byo kuvurwa amagenda bababwira imana nk'inkangisho imana ni umubyeyi ntabwo imana ari imbwa ukangisha umwana imana ni umubyeyi murananiwe mba mbibabwiye ni data wa twese mwiza azintege nke zacu kuko aradutuya tuya baturinde satani bakundwa turi abana b'Imana ntabwo turi abakozi bo mu rugo ntabwo turi abana b'urukundo bamwe kera bitaga ibinyendaro tumaze kugera muri Yesu twabyawe ubwa kabiri amateka yacu ya kera yarayarangije aduha double nationality ubu turi abana b'Imana umubyeyi rero n'ubwo wamucumura ntabwo uca umutwe baravuze mu kinyarwanda ngo ibyaha ikibazo nubwo uribazi irungi ukaba nta muntu uzuragorana tubabona ngo imana amashyi tuti ntayo mwihaye zamura amaboko ngo imana icyo ati ndidadiriwe haguruka ugasigara wicaye nubwo ugoranye utera imigeri mu mugongo ariko ntabwo yapfa kukwica kuko ntiyatwitura ibanye n'ibicumuro twayicumuye irakomeza ikagoragoza ikaba tiyane mu masengesho y'iminsi itatu azahura n'ijambo ry'imana ryongera rimutsire rimutunganye ushimira imana ko ari umubyeyi iyo turi imbere nyine uba uri umuntu ugaragara neza ariko intege nke zawe irazizi iracyatwihanganiye ntikabure icyubahiro duhari ntabwo rero wanesha abamidiyani utabazi nari mvuye ku gace kavuga ngo ibanga rya mbere ryo kubamenya ni imbuto icya kabiri banga ukuri vuga uko mvuze niba wabishobora banga ubutumwa burimo kwera no gukiranuka no kwihana no gutsindishizwa no kugaruka kwa Yesu waturiya mutumishi nta mavuta afite ntazagira ate ngo amatwi yabo azabagira ate abaryo muze n'urwaye muha ngo ashaka abigisha bahuje n'iki banga iki ukuri abamidiyani banga iki ukuri urumva kubamenya bigoye kabiri ni ukumenya ibyerekezo baciyemo n'umunyehoro ndarekeraho kumenya iki
muyindi mvugo ibitwa yewe kintu cyazanye o turururururu gora byiringiro na mukristo bageze mu mudugudu witwa nikundirize ngo bajye kubona babona inzira y'ikigorogoro itunguka mu nzira yabo ngo babona umugabo w'umuhungu w'umusore mwiza witwa nde nta bwenge ngo arasimbutse no mu nzira po bati ujuti ntabwo ari aho abisirayeli banyura banyura ku iremborira nasuki ngo ryo murinzi wowe ujuti barabati ibyo bintu byanyu biragora izo kondisiyo zanyu zigeze gute ntushobora kubamenya utazi ibyerekezo bagize gute none se ko nugera ku irembo uzabona ibinanirana kuko umwami nyir'inzira yavuze ko abisirayeli bose bo mu mutima bagomba guca ku irembo rigize gute birasukirwaho ngo bamwe ati ibyo biragoye icyakora mfite abantu barenga igihumbi bahamya yuko inzira imaze imyaka irenga 20 hari abantu benshi babirimo ntabwo ari ngombwa ko mujyana mu bintu byo kwihana no gutandukana n'ubuhutu n'ubututsi n'ubwo leta y'u Rwanda yabukuye mu irangamuntu ariko mu mutima ngize nte n'ubututsi ibyo nta wabivamo tugombana n'imana yanjye ushobora kubamenya utazi ibyerekezo bagize gute muranyihore mbababwiye akantu gakomeye abakinkurikiye haleluya amen abakiriya b'ijambo ry'imana haleluya amen abari imbere y'imana haleluya amen uwabisobanuye neza ni Yuda yaravuze ngo hariho bamwe muri mwe bagize gute ababizi banyikize bagize bate baciye mu muryango bagize bate bageze ngo ni bamwe leta itaka bacengeze bagize bate bati urwandiko rwa Yuda yabivuze ibintu bikomeye icyambere yavuze ngo ni ibicu bitagira amazi bitagira amazi amazi ni ubuzima ni 7 Yohana 37 umuntu unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba n'abantu bakakaye nyine bahorobye nk'umurora yihanze ntuterariwa ngo bikirize urabati zimaze kuba amazi ya Imana ishimwe uri atwebwe mutubona gutya ariko twigisha tunibuka kwinambwe jahano zo gusubira inyuma ya 5 no kwibagirwa ari ukuntu wa mugani washimye ubyara neza ukarya kumva ni ibintu bisanzwe ukibagirwa ko hari ingabo nyinshi Imana iba yatanze yaci zikwirwanaho tugende muri iki gihe hari icyateye Imana gucogoza abamidiyani kuko ntabwo ari abisirayeli babacogoje kondisiyo bari barimo ntibari bafite ubushobozi bwo gucogoza abamidiyani bitewe n'iki ubundi ibi bintu ntabwo wabyumva utabanje kumenya abamidiyani abamidiyani ni rimwe mu matsinda ane yari ashinzwe gucogoza abisirayeli unyumva nyikiriza yari ashinzwe kugira gute itsinda rya mbere na ahantu bamaze imyaka 430 muri Egiputa cyangwa Misiri y'ubu bishatse gusobanura ngo batindanye nabo icyatuma bagwa bagize gute barakize abantu twatindanye buryo nibo bazi intege nke zacu niyo tubwirije abati oro hagenda gake ndakoze mukanya wasaba n'akabizi kuko twatindanye nabo intege nke zacu bagize gute barakize niba hari umuntu byorohera kugucogoza rero ni umuntu uzaho intege nke zawe zigeze gute ziherereye icya kabiri cyatumaga abanyegiputa bacogoza abisirayeli bari bafite abasa n'abahanuzi ni munyihora ndasoza abasa n'abahanuzi barimo witwa yane na yambu bakoraga icyo bita gushishura wabuti ni mwumva uko Uwiteka Imana ivuze akaza akavati nanjye ni mwumva kuburyo uri umwana mu mwuka bikuvanga ukayoberwa umuhanuzi w'ukuri uwo ari we uri maso tuganire ubusubu tuvugana wamenya ari nduvuga ukuri ndahagara hano nkakubwira nti kunywa inzoga kwambara ubusa uri umunyarwanda kazi niba utagira agakiza wagira n'umuco muzabamenyera ku mbuto zaho wakubitana na yane akakubwira ati agakiza akaba hehe ibyo ukora ni uburenganzira bwawe ntukigire nk'abatu bwawe
n'imyaka urimo hatabaye igice cy'abazi imana yabo ntabwo watahura umwuka w'abanyegiputa ba none kuko abashishurano bamaze kuba benshi muri maso tuganire ko ntabumva haleluya Mose yamanutse ku musozi aho n'imana ibimenyetso bibiri kimwe n'icy'inzoka cya gatatu cyerekana ko ari imana yamuhamagaye imuha umuvugizi uvuga ibitandukanye n'ibyo akora ndavuga Aron Mose ati imana iravuvuvu Aron ati iravuze ngo ariko utamubazaho ibivugira nacyo cyatumye bamusaba kurema ikigirwamana bati ndiyo bwana kuko icyo ashinzwe ni ukugira gute ni ugusobanura nubwo adasobanukiwe muri maso tuganire kimwe mu bintu bizakubwira umuntu wahuye n'imana akorera uwiteka agira ate akanezerwa ahinda iki ngo babakubise ngo ni hasi yani na yambere baba baraje hazika baratemba bari bafite igitwenge nk'iki by'isibonye imirambo ubuse nawe urahanura nawe urabwiriza uzabaze twebwe ngo nabo babageze gute baba barazijugunye ariko kubera ko iyaceze kwirwanaho iya Mose irazimye ngarutse kuvuga ko nanone izi kwirwanaho abo tubyemeranye aho bazamure haleluya bonyine ariko bonyine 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 n'imbere y'imana yampamagaye ubu butumwa mubuze imyaka irenga 20 Rafiki hatabaye izi kwirwanaho abaniga bari hanze mu butumwa tuvuga babumira nta n'uwazongera kukubwira ngo uhagare imbere y'iterane ariko yacize kwirwana nari nongeye kubabwira ko yacize kwirwanaho ubwo ntabwo urumva yuko kugira ngo abisirayeli bacogozwe n'abanyegiputa ni strategi ebyiri muri maso tuganire sinkunda kwigisha abantu barangaye murahari iya mbere ni uko twatindanye nabo aho intenyeye zacu ziri bageze gute mu yandi magambo kuducogoza kwabo bacunga aha aho twagiriye iki hanyuma y'ubwo buryo burangiye bazana ubwa kabiri bwo kwigira nkatwe gukora ibisa kuririmba baranyihoreye Imana guhanura ku buryo umwana mu mwuka jyewe abantu bicara ku ruhimbi ntimujya mumbabaza kuko mwe muze kwirwanaho mbabazwa na bamwe ariko nabo si bose bicara ahangaha barya ibintu byose akabarariye ati kwiciye umwanzi ati rari munanguye kandi ubwo impamvu abivuze ni uko nawe afite uwo yanga niza kumumwicira nawe izaguheraho mukunda ukuri niko kuzaba bato natambutse itsinda rya kabiri ryashinzwe gucogoza abisirayeli ni bene wabo bitwa abamowabu munyikirize niba munyumva abaki abamowabu bihorere mwananiwe abaki abamowabu cyaraziraga ko abamowabu bacogoza abisirayeli mu buryo abanyegiputa babacogoza abamowabu bo bagiraga strategi imwe yonyine ariko ihagarariye izindi yo kubateranya niba atabara mufite yitatu reka da muracyari inyuma cyane abandi bageze kuri 40 abandi bari kanyarira abandi bari mu rusese imanza abandi bari muri banguka ngo utabara abandi bari mu rutabutayo bw'ubutare bwitwa urupfu nawe nabonye banavuga ngo uhaguruke ugasigara wicaye nk'umugore urwayireko nta kanama isegera uracyari hasi cyane ariko ibyo twakora byose n'umwete wacu wose nta gahinda gasaze nta mara adashira byose ntibyashobora kudukuraho iki ibyaha ibanga ryo gutabarwa n'Imana ni ukunoza imibanire yawe nayo kandi ntawe muteranije kuko agakiza si ishyirahamwe amasengesho si koperative maze kubona ukuntu abantu barangara mu materaniro n'ibiterane twe nk'abayobozi dutanga raporo y'abaje ariko ab'Imana imenya ni bakeye nafashe icyemezo cyo kujya mba mu bantu benshi nk'uhari genyine kuko ntawe duteranije n'abantu babiri bazaba baryamwe baryamye umwe agende bazaba basera ku rusyo rumwe basera he n'indu z'urusyo ngo muhembe haleluya amen hanyuma urusyo bibiri ivuga dore nuru
ahandi ho dusya hakavamo ifu tugasonga ubugari tukawusongesha amasengesho tukawucanisha indirimbo ubundi bugasha abantu bakarya bakavuga bati Uwiteka niwe Imana ariko uru rusyo ni rwa Yehova baseraho urunguru nirwo abo bahiriza intoza basera bazaba basera umwe agende ibi imbere y'Imana nko waje wenyine nusinzira niwe uzaba wigize ute wisinziriye nudafashwa niwe uzaba utagize ute udafashije nubu umunebwe niwe uzaba ubaye iki umunebwe ntabwo duteranije ubunebwe bwawe uburyo abamowabu bari bafite simbona umwanya wo kubuvuga hari ababwumvise byantwara umwanya nafite satani ni sekibi niko padiri n'abakristo bamwise kuko babizi neza ko abanyegiputa hari ubwo bakoresheje ngo abisirayeli bacogore bikanga bikagira gute bo bahita baza nk'ingabo za gatatu noneho bagakereye bagahimba ikintu cyatuma imana ibavamo kuko uwo ni umugambi ukomeye baravuga ati niba dushaka banazanasenga iminsi yose igize umwaka imana niba itabarimo ntacyo bizagira gute ahantu hatambutse byafata umwanya nafite hari ababizi kwabamo wabo kazi nibo bavumbuye minijipi na mukonda uti hanyuma baba midiyani nibo batangiye kwambara impeta zo mu matwi aho tutabonye umwanya wo gusoma nizo zari zaragushije gideo niziza habo ngo bazihereza abagore b'abisirayeli nawe arazirarikira arazibasaba aziremamo efodi abantu bareka gusenga imana basenga efodi yacuzwe mu izahabu bishatse gusobanura ngo strategy y'aba midiyani kugira ngo baducogoze badutege ibishashagirana nanze kunyikiriza badutega ibishashagirana umuntu imana yamuhaye imbaraga akanyikiriza badutega ibishashagirana mbibutse kandi menyesha abanyamwuka bari hano ko abari intwari muri twe bacogoye nuko batezwe bigize gute ibishashagirana ibintu byadutse vuba umuntu akarindwa gutinda mu rusengero agatinda areba Barcelona sanga yasaze kandi nta na mwene wabo urimo urusengera gasinzira ariko akemera kareba igikombe cyo muri Amerika yipfugi bakina saa 9 wavuga inzo kiti yaryo buki ari nibyo tudatinyuka kuvugira ariko strategy y'aba mediani kugira ngo abisirayeli bacogora wanya kiriho kabyara ntituraza no kudutega ibigize gute anu herutse kujya kuririmba ahantu bahamara iminsi 3 mu gusoza ngo bari bambaye amakanzu ameze nka supanete abo basuye baravuga bati reka tubafashe babahereza amakata ari mutuntuza kudusira jipe two kwambara bati muzi kuririmba neza muzinga no kwambara ne badutega ibi abakane ni abafilisitiya turacyari kumwe abaki abafilisitiya murankurikiye abaki abafilisitiya hanyuma rero ntabwo abafilisitiya baba sivile aribo bagerageza itorero nusoma bibiliya neza mu gice cya 16 cy'abacamanza ni abafilisitiya b'abayobozi ngo bakoranye inama ari abaguverineri batanu bayikorana na Delila ingabo zimaze kunanirwa batuma majoro bati majoro akaba ati singiye kumupfakazi sinarwana na Samson barangije babyiga muri guverinoma Delila araza atereka amaso aravuga ngo giye Samson nzamucogoza aho intege nke ze ziringize nte ngo abafilisitiya barangije baravuga bati n'umucogoza ukamushobora buri wese muri twebwe azaguha ibice by'ifeza igihumbi n'ijana mukunda ijambo ry'imana munyikiriza haleluya amen haleluya amen nanze kuzamura ndumva mwarushye reka ngende nkamwe haleluya amen haleluya amen Yesu yaguzwe ibice by'ifeza 30 ariko Samusoni kugira ngo acogore yatanzweho ibice by'ifeza 5,500 niba uheruka mu mibare ni amafaranga kubyo yaguze Yesu ishuri 186 bivuze ngo kubwiriza guhanura kuririmba gucuranga gusenga iminsi 3 satani ashyiramo imbaraga zirenze izo yashyizemo kurwanya kuko ntajya yemera ko aneshejwe mu buzima bwe mu miterere ya satani ngo ararahego ntabwo nzamanikira umwana w'umuntu amaboko niyo mpamvu mubona abantuze na bamukantuza asiga agira isoni zo guhagarara ku ruhimbi kuko nyuma y'uko anesha gucogora kw'abanyegiputa hakaza uko abamo wabo ntabwo satani yamanitse amaboko noneho